Nabonye ra stage mwateguye abaririmbyo b'abanyamurenge ntamukobwa urimo. Abakobwa banyu bo byifashe gute ko bataratangira go performinga ngo tutangire tubone ibintu bya gender balance mu bwoko no mu muziki muri rusange. Haracara buri kigize uyu munsi. Ya abakobwa urebye b'abanyamurenge baracyitinyaho gatoya. Ntibari abenshi baracya mu magospel. Mu magospel kandi mu makorali cyangwa ama worship team gutyo. So ugasanga ntibaracangamukira kujya muri kwikorera ku giti cyawe. Urebye rega n'umuziki buri yatukora ushobora kuba nakazi. Ya ushobora kuba nakazi kwaguhemba. Ya rero niyo mpamvu bamwe babona ko nta nyungu bigira cyangwa ari nk'ibyo ngibyo navuze mbere ngo by'uburara. Ariko abahara abakobwa turabafite bazi kuririmba kabisa nuko baririmba ama gospel nabwo si bibi ariko nabo bagomba kwisanga muri izi ndirimbo ziwacu. Ya reka wenda tujye wenda nko kumbogamiza mugenda muhura nazo nk'abanze b'abanyamurenge kandi bagitangira kuko uyu munsi ni wenda mbwo kw'abanyamurenge hari amenyerewe icyo twakwita ngo ni gospel cyangwa si ndirimbo zihimbaza Imana ugasanga wenda abahanzi benshi b'abanyamurenge baba recognized cyangwa se bahabwa agaciro cyane n'abaririmba indirimbo z'Imana mu matorero atandukanye ariko uyu munsi abahanzi namwe mutaririmba indirimbo z'Imana wenda z'urukundo kandi no mu bwoko babahari bazikunda mutangiye kubyisangamo imbogamizi ziracari zihe uyu munsi wenda amani ziracyahari urebye ariko si nka mbere urebye ubunyine urubyiruko ruhari ubunyine rugiye rwitabira ibintu bijyanye n'iterambere mu muziki cyangwa amatalent atandukanye so urubyiruko ubunyine imbogamizi ndavuga ko ntabwo zikiri nyinshi ntabwo zikiri nyinshi nka mbere. Bakunzi ba Umoja Wetu TV ndetse na radio twongiye kubaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi aho tubiyegereje turi Nairobi Christian niho agiye kubera amatora y'abayobozi b'abanyamurenge nkuko mwagiye mubibona muri gahunda zitandukanye uyu munsi niho twahageze nka Umoja Wetu TV kugira ngo tubagezeho byinshi bitandukanye mpageze uyu numwe mu basore b'abastari bari kuzamuka neza mu bwoko bw'abanyamurenge numwe mu basore bari buze kuba baperforminga uyu munsi muri iki gikorwa amakuru y'iminsi ni sawa man VIP po amakuru y'iminsi ndabona hano mwabukereye makoti meza ibintu mani ya uyu munsi na urawumva twaje twipanze kabisa no munsi hari igikorwa cyo gutora abakuru b'abanyamurenge yani youth president so no uyu munsi rero niyo mpamvu twazinduse kabisa kugira ngo tuze gutora wenda reka twinjire wenda ku bintu bijanye wenda n'umuhanzi ku giti cye kuko urumwe mu waje nk'umuhanzi urumwe muri bahanzi bari buze ko bari performinga muri kino gikorwa ndabona abahanzi b'abanyamurenge mugenda muzamuka wenda ku buryo bategura ibintu nk'ibi abantu batarimba gose mukagenda mubyisangamo uyu munsi industry yanyu nk'abahanzi b'abanyamurenge muri kuyibona gute ko wenda bitameze nka kero ku bintu byari bimeze ubu ngubu bimeze neza urebye mbere uko byari bimeze nta nahantu twabonaga twashobora kugaragaza amatalenti yacu ariko ubu ngubu hari ama challenge menshi ari kugenda aboneka nkingi Mumuziki connection murayibona ya so ibikorwa byinshi ubunyine urubyiruko rw'abanyamurenge rwagiye cyangwa abanyamurenge muri rusange bagiye bakura ibikorwa bitandukanye ubu ngubu so natwe abanyamuziki tukisangamo muri ibyo bikorwa rero urumva rero n'umuziki ni nawo wa mbere buriya kugira ngo ibikorwa bindi bikomeze ya byamamare ya rero abanyamuziki urumva tugomba kubyisangamo kenshi duhura n'ibi bikorwa reka wenda tujye wenda nko kumbogamiza mugenda muhura nazo nk'abanze b'abanyamurenge kandi bagitangira kuko uyu munsi ni wenda mbwo kw'abanyamurenge hari amenyerewe icyo twakwita ngo ni gospel cyangwa si ndirimbo zihimbaza Imana ugasanga wenda abahanzi benshi b'abanyamurenge baba recognized cyangwa se bahabwa agaciro cyane n'abaririmba indirimbo z'Imana mu matorero atandukanye ariko uyu munsi abahanzi namwe mutaririmba indirimbo z'Imana wenda z'urukundo kandi no mu bwoko babahari bazikunda mutangiye kubyisangamo imbogamizi ziracari zihe uyu munsi wenda amani ziracyahari urebye ariko si nka mbere urebye ubunyine urubyiruko ruhari ubunyine rugiye rwitabira ibintu bijyanye n'iterambere mu muziki cyangwa amatalent atandukanye so urubyiruko ubunyine imbogamizi ndavuga ko ntabwo zikiri nyinshi ntabwo zikiri nyinshi nka mbere wenda usibye nyina bamwe bavuga ngo tuba twagiye mu bindi bintu by'uburara abantu baririmba ariko nta burara urebye imbogamizi zari zo za kera ariko ndavuga ubu nyine ko ntazi hari kubera ko abanyamurenge benshi bamaze kwisanga muri ibi bikorwa bijyanye n'amatalent kuntu ya so
imbogamizi ntazi hari kabisa ubu nyine kujanye wenda na performance y'abahanzi nkamwe babanyamurenge mugiye kugaragara muri kino gikorwa ni gikorwa kibaye bwa mbere muri Kenya cyo gutora cyangwa se abayobozi b'urubyiruko rw'abanyamurenge ariko muri kino gihugu cha Kenya performance wenda yanyu cyangwa se nk'abanze abanyamurenge twitegure miki niki mugiye kwerekana abantu hari wabicaye hari yako namwe mufite impano kandi koko ko bagomba kubatega amatwi bakanabizera ya ya mani ndakeka iri buze kuba show nziza urabona twari tumaze ibihe twagiye tuzikora mu bihe bitandukanye ariko ubu ngubu nuko wako abantu bamaze kwipanga kabisa bamaze kumenyera rero bizere ko show iri buze kugenda neza kandi abana b'abanyamurenge ubu ngubu ebana kabisa baracangamutse mu muziki nta kabuza biragenda neza kabisa kandi turizeye ko abafana bacu bari buze kwishima cyane ya nabonye ra stage mwateguye abaririmbyi b'abanyamurenge ntamukobwa urimo abakobwa banyu bo byifashe gute ko bataratangira guperforminga ngo tutangire tubone ibintu bya gender balance mu bwoko no mu muziki muri rusange haracara buri kugeza uyu munsi ya abakobwa urebye abanyamurenge baracyitinya ho gatoya ntibari abenshi baracyaho mu magospel mu magospel kandi mu makorali cyangwa ama worship team gutyo so ugasanga ntibaracangamukira kujya muri kwikorera ku giti cyawe urebye rega n'umuziki buri yatukora ni ushobora kuba nakazi ya ushobora kuba nakazi kwaguhemba ya rero niyo mpamvu bamwe babona ko nta nyungu bigira cyangwa ari nk'ibyo ngibyo navuze mbere ngo by'uburara ariko abahara abakobwa turabafite bazi kuririmba kabisa nuko baririmba ama gospel nabwo si bibi ariko nabo bagomba kwisanga muri izi ndirimbo ziwacu ya wenda reka tuje kuri kino gikorwa categuwe cyo gutora abayobozi b'urubyiruko rw'abanyamurenge hari abantu wenda twagiye tuganira nabo baturage batuye muri Kenya batagiye bifata bitandukanye bavuga ko ari akavuyo k'urubyiruko cyangwa ari ibindi wenda bashatse kuzana bitari bihari ngo bagombaga kureka ubuyobozi ngo bukayoborwa na Siberika risanzwe iyobora ariko uyu munsi mukamuzanye impinduka zo kuvuga ngo mutore abayobozi banyu muzukuri ni nkiki wenda chatumye mutekereza gutora umuyobozi wanyu niki mwumvaga wenda kitagerwaho kuvuga ko uyu munsi wenda mushaka gukora ibitandukanye n'ibyari bihari emani ya iki kibazo mbajije nubwo nta birimo cyane ariko Siberika urumva yari ifite ukikora ya ubwo ibya sinzi uko byaje kurangira ngirango ariko nge ngiye ku ruhande rw'ibi ngibi turimo urebye ibindi bihugu ka Amerika wenda bafite nziko bafite umukuru w'urubyiruko president w'urubyiruko so natwe Nairobi ndumva ari sawa kumugira ntacyo bidutwaye ni nabyo byiza tugomba kumugira habi nibindi bihugu za Canada na za Australia n'abandi kuko abantu baba ari benshi cyane bagomba kubagira nge ndumva nta kibazo kirimo nibintu tugomba kwishimira bibaye ndeni ni nabyo byiza mani buri iyo mufite umuntu bahagarariye hari ibikorwa twakwisanga mu byiza bitameze nk'uko twari tumeze rero none twitegeki kuri imanda y'urubyiruko igiye gutorwa twitegeki wenda ko bazahindura iki cyane mu byari bisanzwe bihari tubitegeho iki ya kuri side yanjye ndabona hari ibyo bazahindura byinshi ya urebye icyambere ni iterambere ry'urubyiruko ngira ngo nicyo cyambere gikenewe iterambere ry'urubyiruko no kureba future yacu y'urubyiruko nkatwe urubyiruko so urumva hazaba hakubiyemo ibintu byinshi ndumva harimo ibintu byinshi bijyanye n'urubyiruko so aho ngaho urumva abo tuzatora nibo bagomba ngira ngo batubwiye uko bigomba amerekezo bafite so ndakeka ari byiza kandi tuzakorana nabo ku ruhande rwacu nk'abahanzi ebana ya tubari inyuma bazajya baduhamagara nk'abahanzi tuzajya tubitaba reka wenda tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro tunagushimira kuba tubanye turi buze kuba tunitega performance zanyu uko biri kose tuzagenda tuzicishaho kugira ngo abantu wenda bagende bakurikirana industry y'abanyamurenge cyangwa se abasore b'abanyamurenge baririmba uko bigiye byifata tugushimira tunagutera imbaraga yuko ejo nejo bundi muzabasha gukora ibirenze ibingibi ya namwe turabashimira cyane umojawetu tv mwakoze kandi ndakeka muri bukomeze gukora ibindi bikorwa byinshi hano turaba turi kumwe ya imana yagire neza aba sababiganiro nk'ibi nakagaruka kuri UMOJAWETUTV hasta la vista.